ni ikintu kimwe cyo kugira abasifuzi kimwe cyonyine. Iyi ni match ije ifite ibintu nka bitatu bikomeye biherekeje. Icyambere ni match ku defining saison y'ikipe ya Rayon Sports. Niba Rayon Sports izakomeza gusunika ku gikombe cyangwa nibiri bugende, Rayon Sports aperi itsinze, I'm telling you, bizaba bisa naho ku gikombe amahirwe azaba arsa nayo yoka. Kuko aperi cyo gizaba ifite kwisiga amanota 8 kazaba urya gatangiye kuba. Icyo ni icyambere. Ubwo no buremere uyu mukino ufite. Cyakabiri ni match aperi Rayon Sports nitsinda izabikoreho rekoro, nta kipe hagati ya Rayon Sports na aperi yari yatsinda indi kane kikurikiranya. Aperi yajyaga ibikora igatsinda rewe gatatu, ariko byajya kuba kanere ikaza bakanganya cyangwa rekanyuzamo igatsinda. Rewe yajyaga ikora igatsinda kabiri kikurikiranya, ariko yajya gukora bwa gatatu aperi ikaza bakanganya cyangwa aperi ikayitsinda. Nta yari yatsinda indi kane. Ubu aperi ihagaze ahantu kabisa mu masangano y'ibihe yo gufacinga rekoro mbi cyangwa gufacinga guhagarika rekoro mbi. Nango Rayon yatsinze kuri finale ya Super Cup, itsinda kuri finale y'igikombe cy'amahoro, itsinda ndetse muri retour ya champion umwaka ushize. Match zimaze kuba eshatu. Ubwo n'uburemere bundi match fite. Iyi match fite ubundi buremere bumeze gutya. Aperi FC na Rayon Sports zagiye ku isoko zarahashye, zose mu mikino nyafurika zarasezerewe zaratsinzwe. Abafana, iyi ni match yo kuba boostinga, kongera kubinjiza bushya, mukongera kubagarura ku kibuga. Arbitrage turabasaba ikintu kimwe, mube abanyamwuga, mukora akazi neza, ntimuzatume hari ikintu gituma abanyarwanda basigana akantu k'ingingimira. Swate ngo aperi yibwe, ngo aperi imwe penalty, swate ngo Rayon yibwe, ngo Rayon imwe penalty, swate ngo aperi hawe rujitariyo cyangwa ngo Rayon hawe rujitariyo. Muzagira ikintu cyitwa justice and equity. Ntimuzarobanura ama ekipe, ntimuzagira iyo mwibira, muzasifure neza. Muraramenye umuntu agariko atahe. Nibyo kabisa. Cyane ko abasifuzi bose ni mpuzamahanga uko ari bane. Mufite amabaji, amakosa yabaho nibyo. Ariko abasifuzi experience maze igihe kinini. Abadrafte experience. Hari utuntu nemera duto, abafana biramantaho two mu mukino two ntituzabara nabizi. Swate wena mu mukino nyibara mukuru yengo ari kumumondo ni bari kumuha bibere hagati mu kibuga. Ariko ibi bintu bidetermine umukino. Please, ama carton rouge. Ibintu by'amapenalty, ama offside, ibintu by'amoffside igitego cyagiyemo, nibiba bazabikore, niyagira umukinnyi ukora ikosa rikwiruje bazayitanga, ariko yego nicyo tuvure mu butabera. Mu butabera, abantu batanavuga ngo tubuje kuzatanga imitwe cyangwa abapenalty. Bazabikore mu butabera. Kiba ari ikintu kidaside umukino, ariko gikwiye koko. Niba ari ruje ibiri wa fit, niba ari penalty ibiri wa fit, niba ari offside umuntu atsinze ariko yarariye, biba ari byo ku buryo ntidusubiramo n'amashusho tuvuga tuti wow. Abasifuzi reka njye mvuga ikintu gituma abasifuzi bagomba kwitonda. Aba batoza uko ari babiri babagiye gukina kuri pressure, umusifuzi ashobora gukora ikosa rikagira ingaruka kuri uwo mutoza, kumva nk'aho wade wenda bavuga ati ushobora kumuzamura tukamugira umutoza mukuru aba namutatsinze, bigatuma umubuza ayo mahirwe cyangwa se serifuje bakavuga ati ntabwo wenda ari kwitwara neza ko tubishaka, aramutse atsinzwe na Rayon ashobora guhita agenda n'urugero kubera ikosa agiye nk'umusifuzi utanze penalty itariyo ejo neje muri baramusize. Kugeza ubu hamaze kugurwa amatike 1619 mu myanya 2007 iri muri stade ya Kigali I Nyamirambo. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Ruvuyanga Nkuru Nziza ari Ishyorongi ku musozi mwiza cyane ahitegeye mu mujyi wa Kigali, aho ikipe ya APR Football Club ikorera imyitozo ku Kirenga Complex. Ruvuyanga bwakeye. Roja cyari papa arimo uranyu ngo kwizigira. Ndakumva neza cyane. Siara korfutango. Tubanze tunafasha abantu. Iyo tubabwira ibintu twatwara gucekinze cyane. Abantu inoza barayigira Ruvuyanga akomeza. Ntabwo aperi na Rayon ntayari yatsinda indi kane. Mbere ya Covid murimo muravuga igihe cya ngo imbere ya Adil. Iyo mibare muvuga muri championa ntayari yakora. Reka duhe ijambo Ruvuyanga. Ntabwo nabyibeshyeko. Yego. Ruvuyanga, fata umwanya rwose utubwire imyitozo imeze ite, ikipe ya APR iri mu yihe mood mbere yuko ikina derby ku cyumweru. Urakoze cyane kwizigira Jean Claude Ri, urakoze cyane Reagan Rugaju, urakoze cyane Lorenzo Christian Musangamfura ndetse na Iberi ndetse n'Abanyarwanda bakurikira Radio Rwanda muri aya masaha. Ndi mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Rulindo ku musozi neza
washoronji ubundi uyu musozi rumwe mu misozi yagoranye mu bihe by'amateka ariko mwebwe sinzi ko mwabyumva ariko ababizi barabizi niho rero ikipe y'ingabo z'igihugu ifite ibirindiro ikorera imyitozo istade ikorera imyitozo bayita Ikirenga Stadium naho kandi agiye ku isaha y'isayine zari zenze iminota itanu ni mu minota mike cyane ishize rwose nibwo ngeza ngaha ku Kirenga ubundi nsanga ibintu bikomeye hano kuri uyu musozi kuri iyi stade y'Ikirenga ikintu cyose cyitwa igikoresho cyo muri gym kiri ku kibuga igikoresho cyose cyo muri gym ku bantu bajya muri gym kiri kuri iki kibuga umukinnyi ushaka gukora ukuboko aragukora ushaka gukora ukuguru aragukora ushaka gukora ino ararikora n'ushaka ngira ngo gukora ugutwi hari ibyuma byabugenewe byo ku rwego rwo hejuru abakinnyi barimo gukoraho mu by'ukuri abakinnyi b'ikipe ya APR usibye ibyo pompage zirahangaha zivuza ubuhuha ni nyinshi cyane hasi hejuru pura pura ni nyinshi cyane z'abakinnyi b'ikipe ya APR barimo gukora ubwo aho ngaho ni kuri wa mugani wa Nakimana ni kuri locote physique mu by'ukuri barimo kugenda bakoraho ngira ngo mwabonye n'amavideo ikipe y'ingabo z'igihugu yirukanka ahantu hazamuka igenda ishaka umwuka mu by'ukuri byose biraganisha ku mukino w'umunsi wa cyenda wa shampiyona derby de mille collines uzaba ku musozi ku cyumweru ku isaha y'isaha cyenda mu by'ukuri nibyo rero bitendo birimo kubera ahangaha ku musozi wa Shyorongi abakinnyi bamwe bakora imyitozo y'imbaraga abandi bakora kuri baro mu rwego rwa technique wo bita Shaibubu Ali Abdulrahman akaba ari gukora icyo bita cross yirukanka ashaka umwuka uteye ubwoba njyewe ibintu ndimo kubona ahangaha mu by'ukuri ndabireba amabera akikora nonsa ni ibintu bitoroshye mu by'ukuri APR imyitozo ifite ahangaha iri ku rwego rwo hejuru mu by'ukuri rero ikintu abantu baza kwihanganira no kwizigira ni kwa kundi umuntu bamutuma muri operasiyo runaka yagera kuri tera agasanga ibintu uko yabikekaga siko biri twasanze mu by'ukuri umutoza Thierry Forge arimo gukoresha imyitozo arangira avuga ati itangazamakuru muri abantu nubaha rwose muri abantu muzatangaza uyu mukino nka radio y'igihugu ariko jyewe kugira ngo nzabahe umukinnyi wanjye cyangwa se njyewe mboneke dukorane interview y'imyitozo yatangiye itararangira ati nk'umuprofesiyoneri rwose ntibiduteranye nk'abantu b'imfura nta mukinnyi wanjye ndi bubahe nanjye ubwanjye sindi buboneke ariko imyitozo nirangira hari ibyo dushobora kuza kuganira nk'abantu b'abagabo ubwo rero nari nzi yuko mu by'ukuri abanyarwanda bari buze kumva wenda kapiteni w'ikipe y'ingabo z'igihugu ibyo ari butaguze gutangariza abakunzi be ndetse n'undi mukinnyi wenda nari guhitamo bari kunyemerera ariko umutoza yabinsabye ndamubwira rwose koca ndamubwira ni nta kibazo ni ya paro probleme nta kibazo rwose uri umuntu w'umugabo ariko mu by'ukuri ugomba kwiyeranja ngo ntabwo urugomesi ruba uri koti navuze ni nubwo ntabona umukinnyi ariko ntago nabura abandi niyo mpamvu nahise nshakisha umwe muri komite y'ikipe ya APR ni Kabandatoni n'umuvugizi wungirije w'ikipe ngabo z'igihugu kugira ngo nawe atubwire kuko nawe ari ku myitozo atubwire uburyo biteguye umukino muri rusange ndetse n'uko imyiteguro irimo kugenda ijya mbere n'ubwo habura iminsi ibarirwa kuri kugira ngo siporo isure ikipe ya APR rero reka nakire Toni ngira ibibazo mubaza Toni tugwaye ikaze mu rugo rw'imikino murakoze cyane Ruvuyanga mu by'ukuri ni imyitozo dusanze ikipe ya APR irimo gukora ariko se wowe umaze iminsi ukurikirana ikipe ya APR ihagaze gute urabona imyitozo irimo kugenda gute n'ubwo buri minsi bite kugira ngo derby itangire murakoze cyane kuduha umwanya kugira ngo dusobanure abakunzi b'umupira w'amaguru cy'umwihariko abakunzi ba APR FC uko ikipe imeze wibereye ku kibuga urimo urabireba ikipe neza cyane abakinnyi bose urabona ko barimo bakora imyitozo nabari bafite ibibazo by'uburwayi urabona ko bagarutse nta kibazo tumaze iminsi y'amahirwe dutsinda twahirimo twatsinze mukura dutsinda Itazen iyo ni morale ubu rero nabwira abakunzi ba APR ko umukino twiteguye neza umuntu ageze ahangaha abona ibintu byahindutse wa mugani ni mu ishusho ya derby jimu zose zimukiye ahangaha ibitendo byose birahangaha ibingibi byahereza icyizere abakunzi b'ikipe ya APR kuza kuri stade ari benshi cyane cyane yuko ari na APR izakira umukino ibi ni ibikoresho bisanzwe ngaha ngira ngo ngufungurire muri izi nzu ziri hano niho haba ibikoresho bya gym ndetse n'ibi bikoresho byose by'ikipe niho tubiko ariko harimo na gym ahangaha ni ibikoresho bihasanzwe ntabwo ari ukuvuga ko ari ibya derby ibi ngibi si ukuvuga ko aribyo biha icyizere umukunzi wa APR ko yatsinda ariko icyizere cya mbere bagomba kukigirira abatoza abakinnyi ubuyobozi twese hamwe dufatanyije tuzagera ku manota atatu
ubutumwa no mugendera abakunzi b'ikipe ya APR no ubuhe muri rusange muri iminsi irimo kugenda yicuma gake gake tugana ku mukino nyirizina harabura amasaha sinivuga ngo ni minsi ahubwo ubaze munsi ni kwa kane mukino ku cyumweru hashobora kwabura amasaha 70 na icyo nasaba abakunzi ba PLFC ni bya bindi nabwo navuga ko twese dufatanyije amanota atatu twageraho nta kindi dusabwa rero no kuza tugashyigikira ikitinga ariko kandi burya abantu iyo bageze muri stade kare yirinde wa muvundo bigatuma na wundi ugomba kwicara neza yicara mu mwanya we neza nta nkomyi ubwo rero isango ni yayindi tuzahure kuri stade Pele Stadium ubundi ushyigikira ikipe yacu Ako cyane rero ni kamanda kwizigira nk'uko mwamwumvise agarutse kuri byinshi cyane avuga ati kizere kirahari abafana bazahagerekare ku isaha y'isaha 7 nibwo amarembo azaba afunguwe ku munsi wo ku cyumweru ngira ngo kwizigira ndumva nta bindi byinshi najyamo kuko uratwumva neza cyane ruvuga ngo team news abakinnyi bose ikipe ya PN nta numwe ufite ikibazo nta numwe cyo kimvune nta numwe urwaye Shaibubu wibazwagaho arahangana kubwiye uburyo arimo arashaka umwuka atari myuka myinshi cyane nageze ahanga azenguruka ikibuga yirukanga n'ubwo barakiruka yahindutse babatrete y'abanyakenya babirukanga za metero 10,000 urumva yuko abandi barakora ku byuma amaritera atandukanye amabaro y'amabaro manini abandi barakora ku mipira urabona yuko mu by'ukuri ni imyitozo iri intensive ikomeye cyane mu by'ukuri kipe ngabo z'igihugu irimo gukora nta mukinnyi wo bita Pitru nawe ni muzima bose ubona yuko mu by'ukuri bari muri mudi imwe bari mu mwuka umwe cyane niba ari ikindi mwambaza tugana ku musozo ya tugana ku musozo haba hari indi myitozo wenda usanze wasanze bakora ibijyanye na gym ariko imyitozo isa nkaho igaragaza uburyo bw'imikinire hari iyo wigeze uhasanga wenda ku buryo wavuga ngo ndabona ishusho y'ikipe uburyo izakina tubwire tactical icyo wabonye mu kibuga biragoye ko wabona ishusho y'ikipe uburyo izakina kuko abakinnyi baravangavanze hari nk'abasanzwe babanza mu ikipe ya Peru zamwe tuzi batarimo gukora kuri baro barimo gukora ibintu bya stretching bakora za budomino bakora bakora uburyo umugongo ushobora kuba fit uburyo amataka ashobora kuba fit ndamubona nkamba woma arimo aho ngo barimo gukora kuri fitness ndamubona kwitonda rebaka n'abasanzwe babanzamo barimo gukora kuri fitness Tadeo Rwanga nuko nguko ariko harabandi barimo gukora kuri baro barimo nk'aba rwabuhemye Placide barimo bamukunzi Yannick barimo ba Buregia Prince barimo ba Benjamin Charles Banga Bienvenue Salomon bari kuma gukora kuri baro bateretsemo bya bintu bisa nk'ibisimbura abakinnyi ba adversaire birebire abatoza bo barabizi nka Reagan yabimenya ugenda nyine ubicenga ushyira nko mu izamu afite icyo kintu nicyo gisimbura umuntu ngira ngo niko nabyita kuburyo ubinyuranamo baro nyinshi birukanga wihuta ugahita ushyira nko mu izamu niyo mayeri ngira ngo arimo gukora ubu ngubu ariko ubundi mu by'ukuri ntabwo wamenya ngo bijyanye n'imyitozo irimo kuba ngo 11 ashobora kuba arimo gutekereza n'abahe ibyo ngira ngo navuga yuko umuntu yabidesida cyangwa se yabyemeza aramutse aje nko ku mwitozo kwa gatanu gutyo nibwo abatoza baba batangiye gutekereza kuri 11 ashobora kubanzamo ariko ubundi navuga yuko ubu ngubu nk'ijisho ry'umunyamakuru byaba bigoye cyane guhita mbyemeza Ruvuya urakoze cyane reka tugushimire Bakore cyane murakoze cyane mugira ikiganiro cyiza. Ubwo twizere ko ibindi tuzabyumva ejo mu kiganiro mu buryo buramuye ibyo ribuze kuganira nabo nyuma y'imyitozo. Mwami wa tere mu banyamakuru dufite sofa muri Radio Rwanda Ruvuyanga arayumva cyane. Ubwo nayo lo moi la moi. Tere ya Ruvuyanga irindwa mu. Imana irwa. Ikora kivuga neza cyane iyo kiri mu misozi kiri kuri tere cyatembereye. Ariko Ruvuyanga mwana wa mama. Bazakomeza kubivuga bose akamushyira kuri tere. Tere nyine yara. Tere rwose muhamye. Oya ariko ni tere arayumva ituru. I didn't even know. Upanga Kelemana Benjamin ngo bakinane nyine iyo partnership kugira ngo uzayibone muri APR muri la defense yawe hari umuntu utabibona ko umutoza wungirije ngo ni kari cyane yaravuze ati nuba panga bagakinana nge nuzanzane kuri bande touche niba kinana nyine iyo partnership ari yawe urabona Benjamin nayo uraba yitegereje kizi ba ibyo byo kugurana mane uri ya mutoza uzakabona Kelemana Yunus Kelemana Yunus arakanuga prince buri gena Benjamin gutyo nyine bagenda barutitingana ariko nta uri uzikatari mu Faransa akamufaransa akamufaransa ora mutoza Thierry Froger aza muri Afrika bwa mbere niwe mutoza bakoranye wungirije aha n'ose Thierry Froger aramwumva cyane
abarajyana Tserifuje ngo mwizera Lorenzo nk'umuntu ngumetriza cyane umugabane wa Afrika koko ni uwo we kuri uno mugabane wacu akaba rero ari umuntu aha umwanya munini akamwumva cyane kabisa n'umuntu rero yamubwiye ikintu aracyumva cyane uzabire bari abantu bagira abantu babo bahora bagendana bagira abantu babo bahora bagendana ahantu hose kabisa ku buryo aba ari umuntu afata nk'umuntu ufite ubumenyi buhagije kuko baba barakoranye ibintu byinshi bikagenda bicamo ku buryo atapfa kumuhakanya ubwo rero yamugira inama kamwe ati ntuzapatenaringe ubwo ashaka seninga no mutoza muto muto harya yitwa kanavaro niba ari seninga na kanavaro ntagatukiga kubiranye Yes, hanyuma amakuru abyutse ajya hagaragara nuko David De Gea Quintana ashobora kugaruka mu ikipe ya Manchester United kuko bigaragara neza ko uwo bita Onana azaza muri AFCON. Ari no kujya mu myitozo nabonye ifoto ejo cyangwa ejo bundi ari mu myitozo rwose ari kumwe na ba Diogo Dalot ari kumwe n'abakinnyi n'abasore benshi wa Man United kibuga cy'imyitozo bice ku gatebe ari hafi cyane ya Manchester United. Impamvu rero afite impungenge z'uko mu gihe Onana azaza mu gikombe cy'Afrika gukinira ikipe y'igihugu ya Cameroon mani izakina imikino irindwi harimo imikino ya Champions League harimo imikino ya shampiyona n'ikombe ni imikino myinshi ku buryo batizera ko uwitwa Bayindire batarakorera introduction muri Premier League bamuguze ejo bundi bamuvanye ejo bundi muri ekipe ya Fenerbahce Bayindire ntabwo bizeye ko yahita simura Onana muri iyo mikino yose baratekereza ko rero De Gea kuba atarabona ekipe kandi yaranangiye yavuze ko adashobora kujya muri shampiyona zidakomeye ko yivugiye ko niba atabonye ekipe ikomeye burayi ifite kalibri kuri kalibri nziza azahita asezera barimo baramuha umwanya akitoza Jim Yamani arayikoresha mwibanga rikomeye arajya ku myitozo ibimenyetso byose biragaragaza ko mu kwezi kwa mbere bashobora gusinyisha De Gea hari inyungu ebyiri zaba zirimo ariko deja ya icya mbere tubanze twakire ko ari umuzamu utari mubi yabafasha guhereza Onana navuga ngo challenge yafasha Onana kuba mwiza cyane iyo ufite umuzamu nkuri ukomeye ufite experience w'umuhanga munini muri club biragupusa kandi iyo udakoze neza aba hari kujya ngo ite stepping in ibyo byongera competition amaherere ya hato na hato yagabanuka reka nkubwire mu kiremwa muntu mu muntu habamo ikintu kimwe gihora gituma abo mwiza cyangwa akarushaho kuba mwiza cyitwa motivation motivation igira ibintu byinshi rero bituma uyigira mu bakinnyi ibi byo bi scientifically proven ni ibintu byagaragajwe n'abahanga impuguke mu mupira uburyo bwiza bwo gutuma umukinnyi aba mwiza nuko agira undi mwiza atinya bakompeta barushanwa Ushaka gutekereza ko ndi kugwara maximum y'ibyo mfite ariko niba nzi ko umuzamu ari umuzamu muturike ndusha kure utazakandagira mu izamu singwara maximum y'ibyo ngo ndagwara maximum kuko nzi ko deja ashobora kunkura mu izamu nkaryibagirwa nkarivamo mu buryo busubira kuri kamera nibwo ngo ibyanjye byose deja none atazongera kuri soka aho rero niho utuma izamu ryawe rikomera bagira ari babiri bakompete umwashundi rero izamu rya Arsenal David Raya hatangiye abantu urabona igitego ntuzamutsinze Mihail batangiye kuvuga ngo ubundi niki cyatumye Ramos darava mu izamu ngo yes uko ni cyo kintu umuntu ari kuzagira gakora ikosa n'undi rikagaruka Chelsea na Manchester United ni chance rero agomba kongera Barabuze ayo magambo. Iki kintu rero gihora gituma equipe igira imbaraga. Iyo ufite abantu babiri ubwabo n'ukuri jambo ridakoreshwa mu mupira amazi yemeye kuri Rayon na Ramsdal. Bisobanura ngo turangwa at the end of the day ngo turaba ngo turaba ko equipe donc turimo turapushingana yo n'osha sinikana. Beza you know bibaye byiza. Abakinnyi bakabaye bafite basa naho buri wese adakunda undi mu buryo bw'umwuga. Fakati uyu mbuya dushiki abasesenguzi bandara ngo ni seri ryiza nubwo ritabaho abasesenguzi bandara ngo niba ugira abataka beza babiri ukavuga ngo hari umukinnyi witwa Gabriel Jesus ufite na Edward Nketia bagomba guhangana ari babiri kuki utagira abazamu beza babiri kuki ubundi hari exception yo kumuzamu agomba kuba ari protected contra irimo kuba ari umuzamu wa mbere ni ukubera iki kuki bigomba kugenda gutyo reka dutumike twese